turi mu rugendo babyeyi bana namwe rubyiruko ibibazo bijya mwibaza ku mahame y'ukwemera n'inyigisho za Kiliziya ya Gatolika mukabona muvana ibisobanuro byabyo ubu ntibikiri kure yanyu nimutega amatwi ikiganiro turi mu rugendo mutegurirwa n'ubunyamabanga bw'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda kikanyura kuri Radio Maria Rwanda kwa gatandatu kuva saa 11 kugera saa 11 n'igice zo ku mugoroba no kuri Radio Isango Star kwa gatanu kuva saa 12 n'igice kugera saa 1 zo ku mugoroba mushonje mwishiwe rero nimugacikwe n'ikiganiro turi mu rugendo igiseke giseseka ibisubizo by'ukwemera koze cyane kwa mwitabiriye ubutumire bwacu mu kiganiro turi mu rugendo. Turi mu rugendo ni ikiganiro cya Kiliziya Gatolika gifasha abakristo gatolika ndetse n'abatari bo kurushaho gusobanukirwa no kwemera kwabo ndetse no kubona ibisubizo ku bibazo bimwe bibaza wenda ntibabone umuntu ubasubiza. Mbere rero yuko dutangira kuganira nkuko ubundi bisanzwe abantu bagiye kuganira turi ngo mubanze mutwibwire kandi mwibwire n'abakurikiye ikiganiro turi mu rugendo. Murakoze. Nitwa Padiri Achille Bawe kandi ndi umupadiri wo muri diyosezi ya Ruhengeri nkorera ubutumwa muri paruwasi ya Butete ariko no ku rwego rwa diyosezi kandi nshinzwe komisiyo y'umuryango ariyo ishinzwe gahunda y'ikenurabushyo ry'umuryango muri diyosezi. Murakoze cyane Padiri Achille. Nkuko ntajye mbivuga kuri uyu mwanya muduhaye niba amahire rero ko mutubwiye ko mukuriye muri komisiyo ishinzwe umuryango n'amahire kuri twebwe kubera ko tugira ngo tuganire ku muryango. Ariko akenshi abantu bavuze umuryango hari igihe abantu batumva umuryango uwo ari wo bamwe bakavuga bati se ni bande umuryango ni kugera hehe niyo ngo Padiri Achille n'abantu mu bushinzwe umuryango mubanze mutubwire ngo umuryango ni iki ninde nande. Umuryango ubundi ni umugabo n'umugore bashakanye uko niko Imana yabigennye kuva ikirema ibiriho byose n'umuntu arimo yagennye ko umuryango ugirwa n'umugabo n'umugore bashakanye hanyuma ukaba ugizwe kandi n'urubyaro rwakomokaho. Sabo ngabo gusa ahubwo n'umugabo n'umugore bashakanye nabo baba bafite imiryango migari bakomokamo abo bose rero bashyize hamwe nibo baba bagize umuryango ariko ishingiro ryawo akaba ari umugabo n'umugore bashakanye. Tuvuga no ku muryango nyirizina mutubwire ni iki kiranga umuryango nyawo. Ubundi umuryango nkuko nari maze kubivuga umuryango uba ushingiye ku mugabo n'umugore bashakanye uko niko Imana yagennye ko bigomba kugenda niko gushaka kwayo niyo gahunda yayo. Umuryango nyawo rero ukaba ari wa wundi uba ushingiye ku gushyingirwa hagati y'abo bombi ni ukuvuga umugabo n'umugore. Ugushyingirwa kwabo bikaba bivuga igihango cy'urukundo bombi bagirana bagamije kuba umubiri umwe n'umutima umwe kandi bifitemo icyifuzo cyo kwibaruka urubyaro. Umuryango uba nyawo iyo urangwa n'urukundo hagati y'umugabo n'umugore bashakanye. Urwo rukundo akaba ari rwo ruba umusingi w'umubano wabo bombi nk'abashakanye. Urwo rukundo kandi mu by'ukuri ruba rwo koko kuko hanze aha ngaha havugwa inkundo nyinshi. Mu by'ukuri ruba rwo koko iyo ari rwa rundi rushingiye ku rw'Imana rwa rundi dutozwa na Yezu iyo we ubwe yatwibwirira ati nimuje mukundana
kandi mukundane nkuko nabakunze akongeraho ati nta rukundo rwaruta ubwo umuntu haramagara yikubera inshuti se byo tubisanga mu ivanjiri ya Yohani mutagatifu umutwa 15 umurongo wa 12 na 13 nabice mu ijambo se ubwo rukundo rurangwa n'iki abantu barubona gutse urwo rukundo mu byukuri rurangwa n'ibintu byinshi bigomba kugendera hamwe wenda nagerageza kubivuga ntabisobanuye ko byaba birebire ariko icyo nza gusozerezaho akaba ari cyo kingenzi cyane kuko iyo kibuze urukundo ntago ruba rwuzuye urukundo mu byukuri rurangwa nuko mubashakanye buri wese bombi bahora umwe atewe ibyishimo agaterwa ibyishimo no kwiyumva mu bundi bagahora bisanzuranyeho bakaganira bagasabana ugasanga n'abantu bajya inama ugasangwa n'abantu barangwa no kubahana ndetse no kubahishanya bakarangwa no gusangira ibyishimo n'imibabaro bakarangwa no gushimishwa no kuba bari kumwe bikabashimisha ariko by'umwihariko kuko nabivugaga bombi bagashimishwa kandi bagaterwa ishema no kwiyegurirana burundu umwe we wese n'ibyo byose akishimira kubyegurira mugenzi we bombi bakagirirana batyo urwo rukundo nirwo rusandra rw'abantu yeza tubwira ati hahirwa abantu bagira urukundo rutuma bitanga kugeza naho umwe yiyemeza gutanga ubuzima bwe kubera mugenzi we akunda urwo rukundo kandi kugira ngo rushoboke kuko ubuzima bw'abashakanye ntago ari ikintu kiba cyoroshye banyura mu bigeragezo byinshi mutagatifu Pawulo intumwa mu ibaruwa ya mbere yandikiye abanyakorinto umutwe wa 13 akatubwira ibindi bintu bigomba kururanga kugira ngo rushoboke akatubwira urukundo rurihangana urukundo rwitangira abandi urukundo ntirugira ishyari ntirwirarira ntirwikuririza ntacyo rukora kidahwitse rwitangira abandi ntirugira ishyari ntirwirarira ntirwikuririza ntacyo rukora kidahwitse rurababarira rukihangana mbese ibyo byose kugira ngo urukundo ruba rwo rugomba abarukundanye bagomba kugerageza kubinyuramo kugira ngo ushobore kuba rwo koko ku buryo nyabwo ibyo ngibyo abashakanye bagerageza kubikurikiza urukundo rwabo rurabahira iruhande rw'urukundo kandi umuryango nyawo ni wa wundi urangwa n'isengesho abawugize bakabaho basabana n'Imana kuko burya Imana niyo muremyi w'urugo niyo muremyi w'umuryango rero abawugize kugira ngo bashobore kubamo no kubaho nk'uko Imana ibyifuza kandi bagire ku byishimo Imana yawushyiriyeho nuko babaho basabana nayo bakareka urugo rwabo umuryango wabo wose ikawubera umutware ijambo ryayo n'amasakramentu yayo ugasanga nibyo bitunze ubuzima bw'abagize umuryango bwa buri munsi umuryango nyawo kandi ni wa wundi urangwa no kwakirana urukundo abana bose Imana iwahaye ukabakunda kandi ukabatoza urukundo umuryango nyawo nurangwa no kurera abo bana neza ukabatoza iyobokamana ukanabatoza imico myiza ya kimuntu ukita ku buzima bwiza bwabo ku mirire myiza barwara bakabujyana kwa muganga ndetse bakayita no gutegura ejo habo hazaza babafasha kwiga neza nanone umuryango nyawo ni wa wundi uzi guha agaciro ababyeyi bakuru ukababonamo umugisha ababyeyi bakuru ni ukuvuga abanyogokuru na basogokuru ababo bitita ngo basheshe akanguhe kuko urabizi nawe ibihugu bivuga ngo byateye imbere hari aho usanga aho kugira ngo babahe agaciro babonamo ikibazo ariko bakabyana mu bigo byo gusaziramo ugasanga mbese basanga barimo kubikiza ariko buriya ntibazi ko kugira abasheshe akanguhe mu muryango ari amahirwe akomeye kuko
baba bafite byinshi birebana n'ubuzima baba barabonye, bityo bakaba bashobora kugira inama zitagira uko zisa bagira abakiri batoya kuri bo. Burya rero kugira bakuru mu muryango ni ukubwira umugisha umuryango uba nyawo, koko iyo uha abo bakuru agaciro. Umuryango nyawo kandi ni wa wundi wihatira kubahiriza uburenganzira bw'abawugize. Bose bakagira uburenganzira bumwe n'icyubahiro kimwe. Abagiriyemo ingorane z'ubuzima zitajya zibura mu muryango, anga ndavuga ingorane z'ubukene, ingorane z'ubupfakazi, z'ubupfubyi, ingorane z'ubumuga, ingorane zitandukanye z'uburwayi budakira n'ibindi, bose kuba bari mu muryango bakitabwaho badahutajwe batanenwe, ku buryo umuryango barimo ubabera uburuhukiro, ukababera ubuhungiro, ukababera n'igihozo. Ariko aho ngaha muvuze ngo umuryango nyawo wita ku burenganzira bw'abawize, aha ngaha mushaka kuvuga ninde wita ku burenganzira bw'abawize? Ni buri wese kuri umwe ku wundi cyangwa ari buri wese agomba kwita ku burenganzira bwa mugenzi we bari kumwe mu muryango. Uko buri wese uri mu muryango yumva akwiriye kubahwa, akamenya ko na mugenzi we bari kumwe nawe abikwiriye, bityo nawe akamwubaha, mbese ugasanga bombi barubahana. Ikindi kandi kiranga umuryango nyawo ni uko uwo muryango uba wakira abaza bawugana bahugiramo bakisanzura. Dore ko n'ubundi Umunyarwanda yaravuze ati urugo ni urugendwa, abaza bakisanzura bakumva bari iwabo, niyo baba batawuvukamo bakaza bakisanzura, cyane cyane baba n'ibimbabare, baba n'ibindushyi, bahugiramo bakumva barahutse. Iyo ari umuryango w'abakristu hamwe n'ibyo byose maze kuvuga, umuryango nyawo uba uwo koko iyo ari wa wundi wishimira guharanira iteka ubusabane n'ubumwe n'Imana. Ubwo busabane kandi bukaranga abawutuye bose, bikagendera hamwe ubusabana n'Imana, bikajyana no gusabana hagati yabo ubwabo. Noneho uwo muryango ukanishimira gutanga ubuzima, bibaruka urubyaro, gutanga ubuzima bakabusegasira, bakaburinda icyabwangiza, ubundi ukaba umuryango wishimira kugira uruhare mu mizamukire myiza y'igihugu. Ndetse bakanishimira kugira uruhare mu butumwa bwa Kiliziya no mu majyambere yayo. Muri rusange umuryango nyawo ni uwo nguwo. Kuri ubu bisigaye bibaho ko umugabo ashobora kuzana abagore benshi, cyangwa umugore akaba yashakana abagabo benshi. Ubundi nka Kiliziya mushorejeho ihagaze he kuri ikibazo cy'ubuharike? Ibyo bita ubuharike ni uko umugabo umwe ashobora gushakana n'abagore barenze umwe icyarimwe. Ari naho bijya biba ko umugore umwe ashakana n'abagabo benshi icyarimwe. Wenda mu gihugu cyacu mu Rwanda ntabwo bikunze kugaragara, ariko hari ibihugu usanga umugore ari ugira abagabo benshi icyarimwe. Hari aho usanga imico cyangwa se imyemerere n'iyi ibyemera. Urabona nko mu Bayisilamu bakubwira ko gushaka abagore benshi ku mugabo atari ikibazo, ndetse ugasanga naho n'amategeko y'ibihugu abyemera, bityo abantu bakabaho muri iyo myitwarire ku mugaragaro ntibiba ari ikibazo. Hari aho imico ishobora kuba ibyihanganira, ariko imyemerere rusange y'abantu n'amategeko y'ibihugu byabo ntibyemere, ikemera gusa ko umuntu abana n'uwo bashakanye umwe gusa, akaba yakongera kubana n'undi nawe umwe gusa ari uko uwa mbere batandukanye mu buryo bwemewe n'amategeko cyangwa se yapfuye. Hari n'ahandi ubuharike buba buhari ariko abantu bakabikora rwihishwa, umuntu akaba afite umugabo cyangwa umugore umwe uzwi
ariko ku ruhande akaba afite undi cyangwa abandi babana mu ibanga abo bita ngo ni inshoreke muri ibi byose ibikunze kubaho cyane mu mpande hafi ya zose zo ku isi no mu gihugu cyacu hano mu Rwanda naho umugabo umwe usanga abana icyarimwe n'abagore benshi bakabana nk'abashakanye Kiliziya Gatolika ntabwo yemera ubuharike kubera ko ubuharike bubangamiye ubumwe bw'umugabo n'umugore bashakanye nk'uko Imana yabigeneye kuko rero kugira ngo ubwo bumwe bubeho nuko buri wese mu bashakanye aba abona mubo bashakanye umve neza aya magambo ngiye gukoresha aba abona mubo bashakanye indasumbwa indasimburwa kugira ngo umuntu abe akubere indasumbwa nuko aba ari umwe nta wundi wundi nkawe ubaho nta wundi wundi musumba noneho rero kubera ko amubereye indasumbwa kubera ko amubereye indasimburwa akiyemeza kumwiyegurira we wese n'ibyo byose yishimye bombi bakagirirana batyo hanyuma uko kwiyegurirana kare byo bituma baba umubiri umwe n'umutima umwe kwiyegurira wowe wese n'ibyawe byose mugenzi wawe ukunda ntabwo ushobora kubikorera abantu barenze umwe kuko iyo barenze umwe biba nkaho urukundo rwushakana na benshi abagomba kurugabamo ibice byinshi kugira ngo ashobore kubakwiza bityo kwa kwiyegurirana wese bikaba birapfuye kuko ntabwo wakwiyegurira wese ngo bikorere abantu benshi kwiyegurirana by'ukuri wowe wese n'ibyawe byose kugira ngo bishoboke bigamije ubumwe bishoboka gusa hagati y'umuntu umwe n'undi umwe icyo nicyo Kiliziya igenderaho kandi na Imana yashatse ku bijyanye n'ugushyingirwa hagati y'umugabo n'umugore guharika rero byica kandi bivuguruza urukundo nyarwo kandi rwuzuye rw'abashakanye akaba ariyo mpamvu Kiliziya itabyemera ibyo maze gusobanura niyo mpamvu nyamukuru ubundi rero guharika hakaba hazamo n'akarengane kuharitswe uko uharika tuvuge nk'umugabo ushaka abagore benshi burya abagabo bashaka abagore benshi iyo ugiye kumubaza none wakwemera ko abagore bawe nabo buri wese ashaka abandi bagabo wabyemera ahita akubwira ati ntabwo nabyemera rwose ati ntabwo nabishyigikira rero uharika tuvuge nk'umugabo ushaka abagore benshi uko aba atifuza ko hagira n'umwe mu bagore be nawe ushaka abandi bagabo ni nako yagombye kumva ko umugore we bashakanye mu buryo buboneye yagombye kumva ko umugore we bashakanye bimubabaza iyo abonye amushakiyeho abandi bagore kandi ngo icyo utifuza ko bagukorera nawe ntukagikorere mugenzi wawe iyo Kiliziya nanone yakiriye umugabo ufite abagore benshi imusaba guhitamo umugore umwe akaba ari we babana nk'abashakanye bagasezerana mbere y'Imana abandi akabashyira ku ruhande akabareka bagasigara babana nk'abavandimwe basanzwe umwe ari musaza wabo nabo bamubiriye bashiki bi nanone ibi bitera akababaro kuko bisaba nyine umuntu gutandukana nabo yaramaze igihe asangira nabo ubuzima wene baranabyaranye abana bafitanye n'imitungo kandi niyo ibyo byose bitahaba kuba barasangiye ubuzima kiba ari ikintu gikomeye ku buryo kubabwira ngo batandukane ntabwo byabura kubamo akababaro ariko icyo Kiliziya ibishaka nuko abantu bashimishwa no kugendera mu nzira z'Imana kuko ibyo bitanga ihirwe umugabo nanone Kiliziya yigisha ko asabwa kureka abo bagore bandi ariko akagumana inshingano ategekwa n'ubutabera zo kubitaho bo n'abana babyaranye
kugira ngo bagire imibereho myiza muri rusange nicyo ngicyo kiriziya ivuga kubijyanye n'ubuhariki haraho muvuze ko ubuhariki busenya ubumwe hagati y'umugabo n'umugore cyangwa ubuhariki cyangwa ubushoreke ariko se mu ntazi ingaruka mubona zigira ku muryango wahundi wenda tujya no ku muryango mugari ingaruka zirahari nyinshi wenda kuzivuga zose biragoye ariko burya nko ku rwego rw'ubwumvikane mu muryango kuko henshi na henshi usanga iyo umugabo yashatse abagore benshi abo bagore ntibumvikana bigatuma haba amakimbirane uretse n'abo bagore babo n'abana babyaranye usanga kenshi na kenshi bafitanye inzibu hagati yabo hakaza n'ikibazo cy'umutungo rero umutungo niyo umugabo ushaka abagore benshi yabavuga ko awufite ntabwo bimufasha kucunga neza kuri wamufasha kwiteza imbere wateze imbere nabe mu byukuri izo nizo ngaruka mpise ko mbona ako kanya nahita kumvuga ko rwose zidatuma haba iterambere ry'abantu kandi ugasanga batabanye no mu mahoro umubyeyi cyangwa se ababyeyi mu byukuri babumye kwitwara gute mu muryango wa muryango nyawo kugira ngo abo bana babo babarebereho burya ko umubyeyi ni inshingano ikomeye kandi ubyeyi nyabwo ni bwa bundi bugaragarira abana ababyeyi burya bagomba guhora bazirikana yuko umubyeyi mukuru ari Imana ububyeyi bwabo akaba ari impano kuko nta ububyeyi nta ubwiho umuntu aba umubyeyi guhabwa ububyeyi umuntu abahabwa n'Imana noneho kandi ubwo bubyeyi bukaba ari n'ubutumwa icyo bagomba kwibandaho rero ni ukumenya ngo ninde wabatumye kuba ababyeyi n'Imana mbere ko mukomeza ububyeyi n'ubutumwa ahangaho murashaka kumvikana ndaza kubisobanura wabatumye kuba ababyeyi niwe mubyeyi mukuru ari we Imana kuko Imana niwe mubyeyi mukuru we utanga ubuzima aturema ababyeyi umugabo n'umugore bashakanye Imana ikabaha icyubahiro cyo kwibera abafasha muri uko gutanga ubuzima ni ukuvuga ko rero ababyeyi bagomba guterwa ishema n'icyo cyubahiro n'icyizere Imana yabagiriye ariko mu kuba ababyeyi kwabo ngo ni bwa butumwa nyine mu kuba ababyeyi kwabo bagahora bihatira kwigana ububyeyi bw'Imana kuko niyo baba barerera kwihatira kuba ababyeyi bakavuga bati ababana Imana yaduhaye mu byukuri niyo nyirabo reka twihatire twitoze umunsi ku wundi kubarera nkaho Imana iyo mubyeyi wabo mukuru kandi ukuri ariyo yabirereye ubwabo n'ubutumwa bikomeye ariko bwiza ndibwira ko ababyeyi bagombye kwishimira kubera ko Imana yabagiriye icyizere gikomeye yabaha n'icyubahiro gikomeye ibagira abafasha bayo ibasangiza ku bubyeyi bwayo ku buryo bagombye kubyishimira kandi bagahora bayisenga bayisunga kugira ngo ibafashe kuba ababyeyi nyabo koko abana bamaze kwakira urukundo n'ibyishimo kandi bose ko bameze kose niko babangana kose abana ababyeyi babo bagomba kubareka bakabisanzuraho kuko nyine icyo kiranga ububyeyi ubyeyi burangwa nuko abana babisanzuraho hari aho usanga mu ngo zimwe na zimwe umubyeyi uyu niwe yagera mu rugo ukabona abana barahahamutse ukagira ngo ni intare yinjiye burya ni ikibazo gikomeye igitsure no gutera abana ubwoba biratandukanye igitsure no gutoza abana kudakina n'ubuzima ariko umuntu ashobora kukibaha atabakanze atabateye ubwoba hari abo rero usanga bibwira ko ari byiza ko abana niho umubyeyi uyu yageze mu rugo cyane cyane bikunze kuba ku bagabo abana bahunga nk'ari igisimba babonye burya ntago uba ari umubyeyi nyabwo ubundi rero imyitwarire ikwiye kuranga ababyeyi imbere y'abana babo
no kureka abana bakisanzura ari nako ababyeyi bagira umwanya wo kubaganiriza ku bijyanye n'ubuzima banabagira inama nziza z'ukuntu bagomba kwitwara ku bagomba kwifata kugira ngo bashure kuzakura neza ari ku mutima ari no ku mubiri ababyeyi kandi bagomba gutoza abana babo gusenga bakabatoza imico myiza bakabatoza kwishima kwishimira ubuzima kwishimana na bagenzi babo kuko burya hari abantu usanga ibindi byishimo bitababamo usanga bakuze ari indakare ndetse bakanabatoza kwishimira kwitangira bagenzi babo ariko ababyeyi nabo bakishimira kwitangira abana babo kugira ngo bashobore kubaho neza kandi bazagire ejo heza hazaza heza ibyo mvuga byose ntabwo bigomba kuba iby'amagambo gusa bigomba kuba ari ibintu bibaranga mu myifatire yabo bikaba ari ibintu bavuga nabo ubwo babitanga mu rugero ikindi ni uko ababyeyi bagomba kumenya guhana abana babo nibibaye ngombwa guhana simvuga gukubita byanze bikunze hari uguhana umwana umubwira uti ahangaho wakosheje umwana wanjye ntuzongere dore wagombye kuba wabigenje gutya ni akanyafu kaba ngombwa ntikabika kandi kaza gukomeretsa kaza kuvuna igufa kakaba ari akantu koroheje ari ukugira ngo umwana yumve agaruke mu nzira nziza ikindi kintu wenda ntabangirijeho kandi cyangombwa cyane ni uko ababyeyi bagomba kujya basabira ku Mana abana babo bakabasengera bakabatura Imana ari nayo mpamvu burya mu rwego rwo kubatura Imana bagomba kwishimira kubafasha guhabwa amasakaramentu bakabafasha kuyakira bakabafasha kuyahabwa kugira ngo ngindi bayakiriremo izo ngabire z'Imana ubwo buzima bwayo izo mbaraga zayo zibafasha kubaho nk'uko Imana ibishaka koko ahanga ariko kubafasha guhabwa amasakaramentu tubona hari abarimu bigisha abantu bagiye guhabwa amasakaramentu n'ababyeyi nabo bashobora kuba abarimu b'abana babo ubundi umwigisha w'umwana nyawe mu bijyanye n'iyobokamana ni umubyeyi we n'ababyeyi be abandi bose na padiri arimo n'umukateshishi arimo baza baje kuzuriza umurimo wagombye kuba ukorwa n'ababyeyi b'umwana kuko burya mu kumurera cyane cyane mu bijyanye n'iyobokamana uruhare rw'ababyeyi b'umwana ndasimburwa icyo ababyeyi babwiye umwana agifata nk'aho ari Imana ikibabwiye akagiha agaciro gakomeye kuruta uko yagaha ibyo abwirwa n'abo bandi basigaye ariko rero nanone murabizi namwe iyo abashakanye basezerana baravuga ngo mwemeye kuzabyara abana no kubarera Gikristo bati turabyemeye ni inshingano rero imwe mu za mbere z'ababyeyi bagombye kumva ko atari inshingano zireba abandi mbere y'uko aribo zireba mbere na mbere mu gusoza nkaba navuga ko nyanguciye mu ijambo nange kuvuga ko hari ababyeyi benshi bashobora kuba bazi ko ibyo gutegura abana guhabwa amasakaramentu n'ibindi byose ari mu kateshishi ni ikibazo gikomeye wenda bitewe n'uko nabo bataba barabitorwe bihagije noneho ugasanga n'ubumenyi bafite nabwo ntibuhagije kugira ngo babe batoza abana babo uko bikwiye bivuze ngo n'ubundi muri Kiliziya Gatolika hagombye gutangira gutekerezwa ikintu cy'uko aho kugira ngo twihutire gutoza iyobokamana gutegurira amasakaramentu abana ku buryo ubunubu byagombye kujyana no kubitoza ababyeyi bitaba ibyo tukagira umwanya wo gutoza ababyeyi hanyuma ababyeyi tukabatuma duti ngaho ibyo mwamaze kwiga nimugende mubyigishe abana banyu mu gusoza rero imyitwarire y'ababyeyi imbere y'abana babo nagira ngo mvuge ko ababyeyi bagomba kurangwa n'ubusabane hagati yabo bombi
ngo busabane bugatuma birinda amakimbirane no guhohoterana. Burya kimwe mu bintu bibabaza abana cyane bikabatera ibikomere ku mutima ni ukubona ababyeyi babo babana mu makimbirane. Abana birabababaza, ntukabone nyoko akubitwa na so cyangwa se iso atukwa na nyoko. Ariko nanone nta kintu gishimisha abana nko kubona ababyeyi babo basabana bishimye, baganira, bisanzuranyeho. Abana nabo birabashimisha, ugasanga nabo hagati yabo barasabanye. Kwirinda amakimbirane rero, guhohoterana hagati y'ababyeyi ubwabo, noneho bakanabitoza abana babo. Hanyuma icyo narangizaho ni uko abana bagomba gufashwa kumenya imihamagaro yabo batabihatiriwemo n'ababyeyi. Kuvuga ngo ababyeyi bafite inshingano yo gufasha abana babo gusobanukirwa, kumenya imihamagaro yabo, ariko kirazira ko ababyeyi babahatira kujya mu muhamagaro uyu n'uyu ku ngufu. Icyo bagomba gukora ni ugufasha abana gusobanukirwa n'umuhamagaro wabo, ndetse bakanagufasha kuwugana, kuwuyoboka no kuba bawugeraho, ariko kuwahatira ntabwo biba byiza. Muri rusange ni ibyo ngibyo numva navuga ku myitwarire igomba kuranga ababyeyi imbere y'abana babo. Mu byo mutubwiye byose ni uburyo ababyeyi bagomba gufasha abana, ariko hari igihe abana bageraho bakananirana. Ababyeyi bitwara bate igihe abana babaguye bakabananira iyo batoza ntibabifate? Icyo kibazo mumbajije kirerekana ukuntu burya ubutumwa bwo kurera, inshingano yo kurera abana ku babyeyi ni inshingano itoroshye. Niyo mpamvu bagombye kumva ko bo ubwabo badashobora kubyifashamo, kereka babifashwamo n'imbaraga z'Imana. Kuko umubyeyi aba arera umuntu wifitemo ubwigenge butuma ashobora kwakira, kwemera cyangwa se kwanga uburere ahawe n'ababyeyi. Kuko rero mubimbajije bibaho ko hari igihe usanga ababyeyi bakora uko bashoboye kugira ngo barere neza abana babo, ariko abana bakanga bakabananira, bakanga bakaba ibirumbo. Icyo kintu kibabaza ababyeyi cyane, ugasanga baribaza niba ari ukubera ko batakoze ibyo bagombaga gukora bikabayobera. Igihe rero bisuzuma bagasanga ntacyo batakoze, bagaheka nyine uwo musaraba, kuko burya kuba umubyeyi ni no kwemera guheka umusaraba. Nta bubyeyi butavuna, bagomba kuba babyiteze. Umwana ushobora kumurera ejo akagutungura. Ikintu cya mbere bagomba kubatoza ni ubukirisitu, inkuru nziza ya Kristu, urukundo rwa Kristu rukabacengeramo, kugira ngo mu muhamagaro wabo bazakoreshe impano yabahaye bajya kuba abahamya b'urwo rukundo rwa Kristu mu bantu. Nanone kandi uburyo bwiza ababyeyi bagomba gufasha abana babo kumenya umuhamagaro wabo ni kubereka urugero rwiza, bishimira umuhamagaro wabo nk'abashakanye kandi nk'ababyeyi bo ubwabo. Uko bishimiye umuhamagaro wabo nk'abashakanye kandi nk'ababyeyi, bituma n'umwana nawe avuga ati ubuzima numva nzajyamo nzagerageza kubamo nishimye, kuko nabonye papa na mama nabo mu muhamagaro wabo babayemo bishimye. Ubundi kuko nabivugaga, za mpano Imana iba yarahaye umuntu imurema, umwana hari igihe bimugora kuzimenya. Ababyeyi rero kugira ngo bafashe umwana kumenya umuhamagaro we, bakaba bagomba gufasha umwana kwimenya, kumenya impano Imana yamuhaye, hanyuma izo mpano bakabereka ukuntu bashobora kuzifashisha babera Imana, babera Yezu abahamya b'urukundo rwe, urukundo rw'Imana mu bantu. Hanyuma ubundi ababyeyi bagafasha abana kumenya umuhamagaro wabo no kuwitabira, babatoza ikintu cyitwa ubwitange, kwitanga barebeye kuri Yezu na Bikira Mariya, ukuntu bemeye kwitanga batwitangira kugira ngo umukiro w'Imana utugereho, nabo bakishimira kwitanga bitangira bagenzi babo. Ubundi kandi bakabafasha kujya mu matsinda y'ubutore, amaparuwasi menshi n'ibateri yose abamo. Burya biba byiza nk'uyu mwana akuze ari muri iyi miryango ya Gisiyo Katolika, abasaveri, abareju, abanyamutima, bigenda bimufasha
gusobanukirwa n'icyo Imana imushakaho bityo akakiyoboka yumva ibyayo byo koko. Ariko nanone ababyeyi bakirinda guhatira abana babo muhamagara uyu n'uyu. Ababyeyi bajya babwira abana babo mwana wanjye nutaba padiri nziyahura, mwana wanjye nutaba umubikira nzaguca, mwana wanjye niba ugiye kuba padiri utanzaniye kuzukuru rwose urampemukiye n'amafaranga nagutanzeho. Reka umwana yisanzure mu muhamagaro we, umureke yihitiremo, wirinde kumuhatira umuhamagaro utamurimo, ahubwo umufashe kugera ku muhamagaro yasanze ari uwe. Ubundi namara kugeramo uwishimire, ugutere ishema nk'umubyeyi, uterwe ishema n'uko umwana wawe ari mu muhamagaro we kandi awishimiye. Hari ababyeyi benshi tuzi ko ubunayi munyebere nishyiremo ko niba umwana agiye muri tsinda ry'ubutore byanze bikunze ashaka kuzaba padiri cyangwa umubikira, ntirengwaho ni iki gikorwa muri aya matsinda y'ubutore? Nk'uko nari mbivuze koko nawe ukaba ubisubiyemo, benshi bibwira ko ari amatsinda y'ubutore groupe vocationnelle ngo hajyamo abumva bashaka kuba bikira cyangwa abafureri cyangwa se abapadiri. Hari n'amaparuwasi usanga bagenzi banjye b'abapadiri babisobanura batyo. Ubundi ni ikosa kuko ubupadiri kwiyegurira Imana ntabwo ari umuhamagaro wonyine ubaho, hari n'umuhamagaro wo kubaka urugo, kandi imihamagaro yose imbere y'Imana irareshya. Nta muhamagaro usumba undi imbere y'Imana, imihamagaro yose irareshya kandi iruzuzanya, byose bigamije kugira ngo yubake kiliziya y'Imana, yubake ingoma y'Imana mu bantu. Amagrupe vocationnelle rero, amatsinda y'ubutore, icyo agamije ni ugufasha urubyiruko gusobanukirwa umuhamagaro icyo ari cyo n'ibiwuranga, no gufasha abana bawujyamo kumenya umuhamagaro wa buri mwana ni uwuhe. Ibyo bita ngo ni discernement mu Gifaransa, kumenya gusobanukirwa n'umuhamagaro we ni uwuhe. Ni ukuvuga ngo ntabwo rero abana bagiye muri groupe vocationnelle bagomba guhatirwa, kuko naho usanga habaye iryo kosa ryo gushaka kubahatira, kuba babikira, kuba abapadiri, ngaho nimwiyandikishe. Ugasanga yemwe barabazanira n'ababikira cyangwa abapadiri ngo baze babasobanurire, ariko ntuzabone bazana urugo rw'abashakanye ngo rubasobanurire. Urabasobanurire ruti dore uko abashakanye niba mwumva bibarimo, uko babyitegura, uko babyinjiramo ngo babisobanukirwe, uko muganga yitegura byose ibyo ni imihamagaro. Abana muri groupe vocationnelle mu matsinda y'ubutore, ikiba kigamijwe ubundi ni ukubafasha gusobanukirwa umuhamagaro icyo ari cyo, ibiwuranga, n'ukuntu buri wese yamenya umuhamagaro we, noneho rero yamara kuwumenya akaba yaherekezwa agafashwa kuwinjiramo. Murakoze. Dukomeje kuganira ku muryango, umugabo, umugore ndetse n'abana. Noneho reka tugere ku bana benshi, tuvuge urubyiruko. Hari aho twigeze kuvuga ko hari igihe abana bananira ababyeyi, abana wenda bakaba baba ibyomanzi, bakaba bagaragaza ubunebwe, bakaba bakwishora mu biyobyabwenge, uhaje ndetse n'ikoranabuhanga ugasanga ariyo ribatwaye gusa. Ndetse nta kiliziya nk'umubyeyi nayo ikora iki, ifasha iki urubyiruko imbere y'ibyo bibazo cyangwa se iteganya iki? Ibyo bibazo ko kuvuze biriho. Hari abana, urubyiruko rwinshi ruriho rugenda rugwa mu bintu bibi, imyifatire, ibiyobyabwenge, amayoga, ibishushanyo, amashusho atabafasha, ibikoza soni, ugasanga umuntu arapfa ahagaze. Nanone kwa rwo gukabya tuvuze ko ari bose bameze batyo, kuko hari abana beza ubona rwose bateye ishema, ureba ukumva bafite uburere rwose. Ariko nk'uko mubivuze koko hari abandi ubona bagenda barindagira barindagiwe n'ibyo bintu. Muti kiliziya ibyakirite, kiliziya irababara, kiliziya ibabazwa bikomeye n'urubyiruko ubona rwaratwawe n'ibyo bibi, ikabegera uko ibishoboye igira ngo ibagire inama zabafasha kubivamo, cyane cyane ariko itanga inyigisho zifasha urubyiruko kwirinda kubigwamo
na mbere yuko urubyiruko rwaba rwabigwamo ika rwigisha ibibi ibyo bibi bitandukanye kugira ngo urubyiruko rubyirinde mbere y'igihe na mbere yuko rubigwamo ibyo ngibyo bikunze kuba biri muri gahunda zitandukanye z'ikenura bushyo rya kiriziya ry'urubyiruko kiriziya kandi isabira urwo rubyiruko ngo Imana ifashe abo ibyo bibi byokabye kandi abakiri bazima ikabafasha kugira ngo batazabigwamo ahangaha tukanamenya ko burya nkuko tubona hari abantu bigize kuba bitwara nabi nyuma bakaza guhinduka bakaba n'abatagatifu aho twafata nk'urugero rwa Sawuli waje guhinduka Pawulo mutagatifu twafata nk'urugero rwa mutagatifu Agustini iyo ubonye ubuzima bwe imbere yuko ahinduka akaba umukirisitu wanabuteye ubwoba ariko yaje guhinduka vuba mutagatifu burya ntabwo tugomba kwiheba ngo aba bana bacu barayindagiye byararangiye tugomba guhora tubasabira ku Mana natwe tukabagira inama nziza kugira ngo turebe ko twagira aho tuwakoramo ababyeyi mu miryango rero nabo burya barababara nabo birababaza cyane kuko nta kintu kibabaza nko kubona umwana wawe abaye ikirumbo kubona umwana wawe yishe ejo hazaza ukubona birarangiye nabo ntibagomba gucika intege bagomba kwiyegereza abana babo bakiyegereza urwo rubyiruko nk'abana babo bakabaganiriza bakabagira inama zibafasha guhinduka ari kiriziya ari ababyeyi ari iyo miryango ari leta ari amashuri bose bagakorera hamwe bagira ngo barebe ko basigasira urubyiruko rwabo urubyiruko rwacu kuko urwo rubyiruko niko Rwanda rw'ejo niyo kiriziya y'ejo noneho rero abana hari no kubakundisha kiriziya bakayisanzuramo nk'umuryango wabo burya abana iyo baza ku kiriziya ntabwo tugomba kubirukana ngo tubigizeyo niyo baba baderanja bakubagana bagira gute kubakira neza bakumva ko baje iwabo bakumva ko bari mu rugo bakumva ko bari mu rugo noneho rero tugahera aho ngaho tubakundisha ijambo ry'Imana tukabatoza no kurishyira mu bikorwa buriya abana rero banumva vuba iyo bashoboye kumva ijambo ry'Imana bakiri batoya akenshi na kenshi ntabwo ribavamo ahubwo bakura ribarimo noneho rero hakaba no kubakundisha amasakaramentu n'ubutumwa bujyana nayo burya ugiye kwitegereza buri sakaramentu iryo ariyo yose ifite ubutumwa bijyana isakaramentu n'ubutumwa bijyana uko rero tubategurira kuyahabwa n'igihe bayahawe kiriziya igakora uko ishoboye kugira ngo ubutumwa bijyana bashobore kubwitabira hanyuma hakaba no kubandikisha no kubakundisha imiryango ya Gisiyo Katolika n'ubutumwa bubamo hari imiryango ya Gisiyo Katolika rwose nk'abasaveri nk'abasikuti ubona ifasha abana gukunda ubutumwa bakabukorana ubwitange n'urukundo nta kindi gihembo bategereje kubafasha kujya muri iyo miryango ya kiriziya ni ibintu byiza cyane hakaba no kubashishikariza kujya mu matsinda akora ubutumwa muri kiriziya cyane cyane ubukorwa n'abana n'urubyiruko angaha mwabonye ko muri iki gihe cya covid urubyiruko rwacu ukuntu rwitanga mu bijyanye no kureba niba ibintu byose biri ku murongo gufasha abantu kujya ku murongo kwicara guhagarara ku buryo bubafasha kwirinda covid ugasanga barakorera ubushake bijya byose n'ubutumwa bwa kiriziya baba bakora kubashyiramo gahunda nk'izo ngizo rero ariko akangaka kugira ngo tukumve neza nuko kiriziya ubundi kugira ngo ibatoze gukora ubutumwa bwa kiriziya ni kugomba kubaha umwanya ntibaheze hari igihe ushobora kugwa mu mutego wo gushaka guha ibintu byose abantu bakuru kandi abana batoya n'urubyiruko hari ibyo nabo bashoboye byaba ngombwa bakabaha gufasha ababyeyi babo bakuru ariko nabo bakagira ibyo babashinga kugira ngo babaheze babashyire ku ruhande noneho rero hari no kubaha umwanya wo kwitanga bagira inkunga batanga nk'ubu ngubu hari aho kiriziya nk'uri paruwasi babwira bati abana mwese buri wese azaza nuko ashoboye azane inkunga tuzaje gusura abarwayi noneho rero akabigenza gutyo hari n'ahandi usanga
padiri ajya mu butumwa ubuntu bakavuga ati nimuze mu berekeze tujya handi bakagenda bakamufasha buryo aba bari kwiga bari no gukunda ubutumwa ubundi rero naho bishobotse nk'aba ngaba batangiye gukura burubyiruko kiriziya ikabibatoza ibashyira mu nzego z'ubuyobozi bwa kiriziya aho bibaye ngombwa ndetse ikanabahugura kenshi gashoboka ikabasobanurira kiriziya icyari cyo n'ubutumwa n'ubuhare babugiramo n'uruhare bagira mu gutera imbere kwayo bakazamuka bagakura babizi bagakura bibarimo nicyo navuga badiri ashire bawe turabashimiye ku bintu tubwiye ku muryango ariko mbere yuko dusoza iki kiganiro twagiranye turagira ngo twigwe na tunibushanyije uyu munsi twaganiriye ku biranga umuryango nyawo tuganira ku bijyanye n'ubuharike uko kizi bufata twareba imyitwarire ababyeyi bagombye kugira imbere y'abana tureba n'uburyo ababyeyi bashobora gufasha abana guhitamo gusobanukirwa n'umuhamagaro wabo turebye uburyo urubyiruko rufashwa na kiriziya ndetse n'umwanya kiriziya iha urubyiruko n'uburyo nayo ubwayo rufashwa ngo rutere imbere kandi rugire uruhare mu butumwa bwa kiriziya nagira rero nk'amwe nk'abantu bamaze igihe mukora nk'ikenerabushyo ry'umuryango mugire ijambo mu butumwa muha abantu bakurikije iki kiganiro cyane cyane mushingiye kuri izi ngingo twaganiriyeho abashakanye umuryango abana na kiriziya ni ubutumwa bugufi cyane nze kubwira abashakanye iyo ndimo kubigisha cyangwa se nkunze kubwira n'urubyiruko iyo bitegura gushyingirwa niba hari umutako mwiza ubaho ushobora gutaka isi yacu niba hari umutako mwiza isi yacu ikeneye ni umugabo n'umugore bashakanye bakundana urabareba aho bari ukumva utabakuraho amaso ngewe rero nk'umusaseridoti nk'umupadiri mpora nsaba ingo ngo nyaboneka nimujye muduha iyo kado turayikeneye tubabone muri gukundana abana banyu bababone muri gukundana ibyo bizaba bihagije ikindi navuga ni imiryango y'abashakanye yizirika ku mana ubu ngubu hari byinshi biyisenya akenshi na kenshi abashakanye aba mu muryango ntibamenye ko ari se kibi ibi byitwaje kugira ngo ize gusenya umuryango umuti w'ibyo uzaba uwuhe uzaba wo kwizirika ku mana mu isengesho imiryango yacu abashakanye bacu nibadasenga barashize kandi gushira kwabo niko gushira kwacu kuko kiriziya igirwa n'imiryango mizima igihugu kigirwa n'imiryango mizima rero bashakanye nimuduhe urukundo tubone iyo kado tubone uwo mutako bashakanye nimwizirike ku mana natwe abana banyu mubidutoze maze urebe ngo isi yacu iraba paradiso turi mu rugendo babyeyi bana namwe rubyiruko ibibazo bijya mwibaza ku mahame y'ukwemera n'inyigisho za kiriziya gatolika mukabona muvana ibisobanuro byabyo ubu ntibikiri kure yanyu nimutega amatwi ikiganiro turi mu rugendo mutegurirwa n'ubunyamabanga bw'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda kuri Radio Maria Rwanda kwa gatandatu kuva saa 11 kugera saa 11 n'igice zo ku mugoroba no kuri Radio Isango Star kwa gatanu kuva saa 12 n'igice kugera saa 1 zo ku mugoroba mushonje mwishiwe rero nimugacikwe n'ikiganiro turi mu rugendo igiseke gisesekaye ibisubizo by'ukwemera.